Iyi ntambara ya Hamas na Israel ntabwo ari intambara ya Harmagedon kubera ko intambara ya Megedon izabikurikira ibyago bitandatu nuba ngo icago cya mbere cy'ibisebe icago cya kabiri cy'inyanja zose guhinduka amaraso icago cy'amasoko n'imigezi guhinduka amaraso icago cy'izuba rikaze rikakuryuga ukikubita hasi icago cy'umwijima icago cy'ibikeri noneho Harmagedon izaza hakurikiraho icago cya nyuma giheruka curubura nuba ngo ntibiraba kuko uruhererekanye rw'ibi byago ntiruragira ngo twite intambara ya Hamas na Israel Harmagedon ariko hariya nirwo rufatiro kuko kuko kuremwa ku isi ni muri Aziya inkuge ni muri Aziya umunara w'ibabere ni muri Aziya Aburahamu ni muri Aziya, Mose ni muri Aziya, Yesu ni muri Aziya, n'intambara ya Harmagedon kuko ari inyuma y'inkike z'i Yerusalemu ni muri Aziya. Nuvuga ngo igihe cyo gukura huru ya musigiti ngo haze urusengero ruzitwa rubaye urwa kane hariya niho hazaba bavuga ngo icyo ni ikimenyetso cya kabiri mu bisigaye bitatu noneho ikimenyetso cyo kuba amahoro ku isi kubitera imwe ikimenyetso cyo kubutumwa bwiza bagera mu nguni zose n'ikimenyetso cyo gusenyuka kuri rusengero rwa Yerusalemu nibyo bisigaye gusa uyu munsi murazi urahabona ute uyu munsi biri kuhavugwa bifite isano n'ibiri guhanurwa oya nuko ahubwo ari ibimenyetso bigaragaza biranga kwegereza kugaruka ariko si byo byo kugaruka kwa Yesu nubango hari ibi biranga bibango ibi biregereje amakimbirane yatangiye kuva kera nukuvuga ngo ura Palestine yose nakarima ka Aburahamu kandi urabizi ko yari afite abagore batatu bagomba kugabana urumva yarongoye Sara bingumba azana Hagari abyara Ishimayeli nyuma ya Ishimayeli Sara abyara Isaka ariko Sara apfuye yari afite imyaka 137 Aburahamu arongera arongora umugore wa gatatu witwa Ketura abyara abamediyani nuvuga ngo hahanganye noneho abayuda n'abarabu ba abayuda ba Isaka abarabu ba Ishimayeli noneho abamediyani ba Ketura aribo baje gukomoka n'abari abarusiya ubwo bose bahanze umurima wa Palestina amaso kuko ari umurima wa se bose bafite uburenganzira nukuvuga uriya n'umunani bari kurwana bala nizo mpamvu usanga abarabu n'abisirayeli abarabu n'abisirayeli ni umurima wa se gakondo niwo wa murima bari kuva mu Egiputa yavuze ngo ngiye kubajyana muri gakondo umurima wa Aburahamu noneho rero kuko abayuda bari baratatanye baza kubakatiraho inkambi yaje kwitwa Isirayeli iri muri Palestine noneho basanze mwabarabu urusengero raho rwari ruri kuko Tito abaroma bari barusenya bari bashira umusigiti kugeza uyu munsi wa none abayisirayeli bavuga ngo tuzamenya ko ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu bigeze tumaze gusenya uyu musigiti dushizeho urusengero rw'Imana ariko urwo rusengero rw'Imana si urw'abakristo ni urw'abayuda kuko abayuda ntabwo ari abakristo ni irindi dini harabura iki cyangwa se biri mu nzira ireshyite kugira ngo bagere kuri uriya musigiti ubwo biri hafi ibikoresho byarangije kugurwa abareba kure kuko Amerika niho bibikwa kandi niyikorera mu Bayuda kugira ngo ibone kwihangana naba n'ibitero by'abarabu ni pwe strategique y'Amerika si uko Amerika ikunda Israel ahubwo yari yarabuze aho ihagarara noneho ngo irwane n'abarabu ihabona pwe strategique niyo mpamvu yafashije abayuda ngo batahuke babubakire Israel nk'igihugu cigenga aricyo cyagize ubwigenge kuri tariki 15 z'ukwa gatanu 1948 kikikukira kandi kikukira ari inkambi kugira ngo Amerika ibone ko irwana n'abarabu ariko ubundi ni Amerika irwana si abayuda barwana ni ukwihisha kubihishamo Amerika niri kurwana n'abarabu inyuriye mu bayuda bakabyitira abayuda bamwe bakabihuza n'intambara y'isi nshya ishora oya oya ni amakimbirane agikomeje kuko biriya bimenyetso bitatu bitaraboneka ntaho twakwizera ikirenze ku ijambo kaza ari uko biriya bintu bitatu bibanjye kuboneka ese uramusigiti ubundi urihe Salomo yahubatse urusengero Nebukadenezari ararusenya Zerubabele yubaka urundi Antiyokusi Epifani ararusenya Herode yubaka urundi Titusi ararusenya rwari urwa gatatu abayuda rero baratatana kuko babasenye bakabirukana muri Palestine baragenda ku isi abarabu rero mahoma amaze kuza ababwiye igitekerezo ko babahenze ku murima wa Palestine kuko Sara yari yarukanye Hagari
baravuga bati be kudutanga ku murima wa papa nubwo data yari mama yari inshoreke ariko papa ni Burahamu none bamenye ko abayuda bahunze baragenda nabo barabatanga handi hari urusengero kuko bavuga ko atari Isaka watambwe ahubwo bo bavuga ko ari Ismaeli muri Korwani niko mahome yeretswe abayuda rero bakavuga bati ni Isaka Aburahamu yatambye ku musozi Mori yabarabo bati oya ni Ismaeli watambwe yego nukuvuga ngo umunani wabaye ikibazo kuva kera n'umurima ni gakondo gusa bari kuburana kandi bose Ketura n'umugore wa Burahamu Hagari n'umugore wa Burahamu Sara n'umugore wa baragomba kugabana bumvikanye abayuda bakagendera ku isezerano ntabwo umugore w'isezerano azigera gabana n'umwana w'inshoreke politiki kavuga ngo mwakwirukana Hagari ariko nta mwakwirukana Ishimayeli muri politiki abayuda bagatsindwa none bagafashwa n'ibugu by'amahanga bakagira imbaraga mu ntambara ariko bari mu mafuti kwa abavukanye kuki batumvikana ngo bakemure ikibazo ntabwo ari bo gusa mu bihugu byose sabavukana barumvikana kuse ibyabaye mu bihugu byose kubizi bose ntibavukana abigeze kumvikana ni bande ubwo se mu bindi bihugu bizirantambara uri kumva hari abatavukaho bari kurwanira ariko satani rya jambo navuze ngo cakiyoka gikongeza umwuka mubi mu bantu n'abavukana bakicana suko badahaze suko Palestine itabakwiye irabakwiye abarabu n'abayuda irabakwiye kuko ntabwo bari oblige yo gutahuka kuko abadiaspora igihe cyose babaho ntabwo abayuda b'umahanga yose bazaza kuko bakize n'abarabu bose bafite ibindi bihugu byinshi ariko n'ubu bafite ibihugu kandi bikize ariko ari kuvuga ngo gakondo tuzamenya dute y'intambara igakemuka iti kazarangira ite yesaje si nyuma y'intambara ya Megedone si yesaje yesazaza intambara zikiriho ubu izi nama twumva za Roni zateranye imiryango y'abibumbye bahuye bagene kugira ngo bakemure biri ntacyo bari gukora baraterana singo bakemure intambara cyangwa baterana bari gutanga icyerekezo ari gushaka icyerekezo cyazo none si bacuruza iki intambara zitabayeho ni zakirite ko ibyo bihugu by'ibihangange aribo abarwana aribo babikijije ibisasu byaho si bizagura nde ko bambaye droit de veto ngo bo bahagarika intambara baje bararwanira mu bindi bihugu bizagurwa nande ahubwo ntabwo bari kuvuga ngo ibihugu bireke kurwana bari kuvuga ngo reka abarwane nitumara gukuramo inyungu zacu tubahagarike duteranya abandi biri kuva iyo ngiburayi biza muri Afrika naha mu karere birahari ni ukuvuga ngo duhagarike ibi duteranya abandi tubonaho tugurisha ibi nibamara kubigura byose bishize kubivakiwa twongere duteranya abandi kuko bateranye biroroshe Afrika rero iyo yonyine niyo yakwicara ariko sizicarite izicarite ubwo batagabana inyungu umuntu mutagabana inyungu muzumvikana gute umwe azaba ari kurya gatatu undi arya rimwe maze ngo mwicarane mwese umwe azabahembwa undi adahembwa bicarane abantu badahembwa umuhembwa n'udahembwa bazicarana nto bizashoboka ushaka inyungu azavuga ngo biba amahoro udahembwa avuga ati iyo bisenyuka ahubwo nanje nabo bakabihomba oya nto bazamarane yesazaza hari abakiriho kuko biri avanga natwe abazahiragoye icyo igihugu cyose gifite ibyo kurya ariko hari ubirya hari n'utabiryaho ubu iyi mipaka iri hirya no hino ihana imbibi n'ibihugu nta na hamwe bihanuye muri bibiliya oya byemewe kubw'ingaruka z'icaha ni nk'uko uyu munsi wa none tubayeho mu ngaruka z'icaha kurwara ni ingaruka y'icaha gusonza ni ingaruka y'icaha none se twavuga ngo tubikureho oya kuko ari ingaruka y'icyaha kandi akaba ari umuntu bikubita yarakoze icyaha ntibyavaho n'ibi by'imipaka rero kuko birimo guhendana ni ingaruka y'icyaha isi yari idukwiye ijambo ry'imana bivuga ngo mubyare mwororoke mugwire mwuzure isi ntangabano zabagaho ariko ubusambo butuma bagabana isi ko twayihawe ku buntu ego tukayisangaho byose ego kuki turi kuyirya oya kubera ko tubaka ushaka waremwe n'Imana kandi kuremera ubutaka kutubaka ushaka none se nuko udashaka kubaka ni ubusambo bwahafashe none bigizagera intera naho so yagusigiye utemereye kubaka ntabwo ubizi ngo kuki wubatse utagira ibyangombwa kandi ari isambo yasko none ugeze ubwo utemererwa no kubaka kuri gakondo yasko kandi ariyo waharaniye none si uwo muntu ukubuza kubaka muri gakondo yasuko wamwishimira agira ngo agire amahoro
nguko biri kugaruka nuko n'uyigurate hariya muri bari abavukanye ne bavukanye ibi murahakiriye kandi arahacu twese burahamu niwe nyiraho ni watubyaye twese none bamwe barahakiriye abandi barahakeneye abakenero bakifusuganya bagakora igitero bagasenya iby'abakize nabo ngo baba bari bahaguruka rona bakica ariko no bakicwa nta mahoro rero iyo udashaka gusaranganya n'umuntu wo musangire munganye kandi kubyo mwari mukwiriye mwahawe uragira ngo amahoro aveye ari kumenya hariho abantu bariho bazi ko batazapfa ya hari umwuka wa daimoni ubashuka buri ikintu kiri kubera hariya muri Gaza kubona abantu bari gucika amaguru bapfa umunsi ku munsi inama z'abayobozi ziterana ariko ntizikemure kiriya kibazo abasezi nakinaniwe hariri n'abantu bubakira iri none sibyo bikoresho bikora ngo bica amaguru ntibikorwa n'abantu none sibigurishwa nande rero ntabwo bashaka kubihagarika kuko bafite inyungu ibi bihe bigoye pastor abantu babibemo bate mu gusenga ruka igice cya 21 mu murongo wa 36 aravuga ngo nuko rero mube maso musenge iminsi yose kugira ngo muzabashe kurokoka ibyo byose no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu Yesu Kristo agarutse nta kindi kuba maso ni ugusenga ukirinda ibibi ku ijambo ry'Imana muri Yohana ya 1:3 aravuga ngo bakundwa turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ndikurerekanwa ariko Yesu nirekana tuzasa nawe kandi ufite ibyo byiringiro akomeza uyu munsi wa none yiboneze kuko na Kristo aboneye n'ukureka ibyaha ugategereza ko bigoranye kurenganaho ntabwo bizatuma utarengana n'ukoretse ibyaha kuko n'abakiranutsi bararengana kuko bari ku isi ku butaka kandi si yose iri mu maboko y'umubi muri Yohana ya 1:5:19 avuga ngo erega turi ab'Imana ariko isi yose iri mu maboko y'umubi satani rero afite uburenganzira bwo kuguteza ibyago igihe ukiri ku isi akontorora ariko n'Imana irayikontorora ariko na satani akayikontorora ijambo ry'Imana ravuga rero ngo mugandukire Imana mwamagane satani nawe azabahunga abantu bazarokoka ni abagandukira Imana bakirinda ibibi bakareka kwiba bakareka ubujura bakareka ubusambanyi bakareka kubesha bakareka abo nibo bazaba bagaragaye ko biboneje nk'uko na Kristo nawe aboneye gusa biragoye biragoye kuko uyu munsi ikigaragaza ko Imana ihari ni bike urasanga umukozi w'Imana ari uwishushanya urasanga kimwe wabonaga bari kugitanga ugira ngo ni impuhwe hari inyungu zikihishe inyuma nibyo nkubwiye ngo satani ni marayika w'umwijima ariko agira ubushobozi bwo kwigira marayika w'umuco ngo yishushanye ubwo rero abakozi bakorera satani nabo yabahaye ubushobozi bwo kwishushanya kugira ngo bigire abagabura ibyo gukiranuka bibiri abangwa iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo ariko satani ntabwo azanesha bose abagandukiye Imana bakamwamagana bazanesha abazaba amaso bagasenga iminsi yose bazarokoka ibyo byose bigiye kubaho Imana idusange kandi duhana umugisha iyi imbaraga bisi zo kunesha ibyaha bitandukanye nubwo byiyongera ariko n'abakozi b'Imana bakaza umurego abishushanya ntibazabura kubaho kuko satani ahari kandi agomba kugira abakozi be no mu bitwa abana b'Imana ariko ibyo ntibyatuma iby'Imana bisibangana kuko Imana ni umutware wa byose Imana idusangi dukomeze mu izina rya Yesu. None se pastor mbere yo gusoza usibye kuri ya cyano warutubwiye ubundi ndi mirimo burimo ku buryo umuntu akene nko guhura nawe ataguhamagaye indi mirimo burimo. Oya ndiye ndi professeur mu mateoroji niwe murimo nkora hose umuntu ufite ishuri rya teoroji arantumira nkaza ngatanga isomo ufite ishuri kandi birangaza ngatanga isomo haba muri Congo haba no mu Rwanda haba mu Burundi aho ufite ishuri hose nshinzwe ayo maformasiyo n'umurepresenta ushaka konforma abapasiteri abashyirahamwe akampamagara akanyishyura transport nkaza nk'abaforma uri dokiteri muri teoroji ni ukuvuga ngo ibyo uba wigishije wowe ugenda ubihuza n'ibitabo n'amateka kuko nyazi uri binyoma mu bantu uko bibwira uko batekereza Imana uko batekereza ibyanditswe byera uko batekereza umugambi wo kugaruka kwa Yesu kagenda mbasobanurira mbaho umuco ariko dufatanije n'abandi kwa professeur ni benshi ariko ni wo murimo muri rusange nkora ariko arabavuga butumwa baba baduka bari kubavangira mbo bakora ibingana nabo
ariko abantu bakunda madini usanga ari abantu batijijutse kandi abirabura Afrika yose yarezwe no kuraguza Afrika yose yarezwe no kuraguza kuko kuraguza baravuga ngo ngiye kuraguza ku mupfumu ambwira abantu banyanga ambwira icyo ngomba gukora ngo ibyo biveho noneho rero babandi nabo babanyamadini basanga ari byo bifite ubukiriya umuntu aza akakubwira ati hari abantu bakwanga numva amafaranga ndabakubwira niwe wumva ushigikiye kuruta ijambo kandi ibyo bikaba bitanditswe mu nibi biraga bati ariko hari abantu bakwanga nyamara nshobora kubakubwira kuko abirabura batinya gupfa bitewe n'uko barazwe no kuraguza ugasanga bavangiye teoloji none se nkamwe mwabyize mubirimo aba bagenda baduka mukora iki kugira ngo aba Kristo cyase abayoboke batagwa muri uyu mutima cyo twigisha no gukangurira ababyeyi ngo bigisha abana kuko umuntu ufite amashuri ntashukwa uko biyoneye abantu bashukwa muri ubwo buryo n'abantu batazi gusoma ariko abantu bize tubakangurira gusoma ngo birebere ukuri none tukababwira ukuri kubabereye uje kubesha akabesha batarize Uyu munsi hari aba pastoro benshi bafunzwe bazira gukora nabi umurimo w'Imana ivuga butumwa kubeshya ibinyoma n'ibindi oya gufungwa bitewe n'umurimo w'Imana cyangwa n'ubutumwa bwiza ntabwo ari ukuba wavuze ibibi kuva mu kigeje na cambera amateka ndayafite ababwirije ubutumwa bwiza ba Paulo barafunzwe ba Petero barafunzwe Yesu ubwe yarishwe bavuga byiza rero gufungwa si ukuvuga bibi ahubwo ni ukuhushanya n'ubutabera bwaho ukorera nibyo bita bibi kuko hari ubutabera akaba n'ukuri ukuri ku ijambo ry'Imana rero kenshi ntiguhuza n'ubutabera kuko ubutabera bugendana na polisi y'ubutegetsi buriho ubwo noneho rero umuntu uvuga ukuri ashobora gufungwa kubera ahubwo yanyuranije n'ubutabera buhari ariko ubwambuzi bushikanye arababi bari kubifungirwa satani yiyumanganya iyo ashaka kwambura neza aca mu itorero kuko ariho babeshwa cyane nibo badashishoza kubera iki uje mu izina ry'Imana arabwira ngo niyi bivuze bakumva ko ari ibabeshejeho bakemera icyo ababwiye cyose abo nabo barafashwe Ufakaza bati umukristo wese kugira ngo Imana imwemere agomba gutanga miliyoni barayatanze mu buyobe batyo barabafata ariko hari n'abahanuzi ngo batsigiko iyo umuntu akubwiye ngo urapfa nyine urigura kuko arakubwiye ati Imana niyo abimbwiye none wowe wakwemera gupfa kandi abirabura arabo kuraguza abantu bize Imana by'ukuri ni uvuga ati Imana itabishatse sinapfa ariko umuhanuzi yakubwiye turapfa kandi ni Imana yabivuze ntabwo umuntu udashijutse yumva yashishoza ese ko umuntu afite ubushobozi kuri nje arabivuga nkande niba Imana ishaka ko mfa izanyishigishakire ariko yiza mu izina ry'Imana nk'intumwa yayo ngo ndapfa icyo gihe rero agira bwangu ati none icyo ni amafaranga kugira ngo nje gusenga none ndaje mu butayu ngenderaho aya ufite yose akayakuvomamo ati ndaje mu shamba gusenga wamara kuyamuhereza akaja kugura imyenda akazahira urubyaro rwe ukaburara aja mu ishamba yahese ntaryo ashobora no gukobora agasebe gatoya hano ati maze ukwezi mfukamye ukamuha yandi ari nabahanurira igihugu ubu hari nk'ufunzwe wahanuye ngo nyabugogwa amaraso agiye kugira nibyo navuze nti abo bantu barasonza bakitwaza izina ry'Imana bayobowe na Satani kuko nawe yihindura nka marayika w'umucyo nawe akindura nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka bagafatwa none se docteur nkawe wabyize nka docteur abantu baragutandukanya bate n'abo bavuga butumwa bashya ntabwo mvunye icyo ntasomye wamboge kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo ntabwo ibi byanditswe byarabyazanywe n'ubushake bw'umuntu ngo ahubwo abantu b'Imana bashize ku nyandiko ibyanditswe byarabashoreye n'umwuka wera ikintu cyose umuntu akubwira ntavuga aho kiri muri bibiliya uje ubanza kuja kubaza abandi ushishoze umuntu uzaza kubwira ati Imana yavuze iki banza wabuga utese bibiliya ihamanya n'ibi tuba umuntu ashobora kuza akavuga ati kuva uyu munsi wa none mu iteraniro Imana ikuyeho urupfu ni ryari Imana yakuyeho urupfu Satani atari yavaho ubu se ntabeshe ku mugaragaro
igihe cyo kukuraho urupfu ni igihe Satani azamaze kutarwa mu nyanja mu myaka igihumbi Satani azabohwa yababwira ati Satani nta uyu munsi ntarabohwa none urupfu ruzavaho rute Satani ataboshwe ntugire ubwenge bwo kumubaza icyo kibazo nawe None Satani ko ari wambika imbaraga ya nyamaswa ari izo mbaraga z'isi wa muhanduzi w'inyoma akaba pasiteri wumvikana na ya nyamaswa kugira ngo barenganye abera none ko bose bagihari na Satani akaba ataboshe ukuyeho urupfu gute kuko nta bwenge ufite bugeze nko kuri iyo nivo ukumva bose bakomye mu mashimwe Imana ikuyeho urupfu Imana ikuyeho urupfu Amen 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 Imana ikuyeho urupfu nta soni Satani ntarabohwa abera ntibarazuka ngo Imana ikuyeho urupfu bazakomeza gupfa kugeza igihe Yesu azagarukira yego ibi ngibi leta ko binanjyana kuri gahunda ubona leta ishyizemo imbaraga yo guca insengero ngo zitujuje ibikenewe cyo ni kimwe ngo abavuga butumwa batabyize badafite document ntibemewe ubundi umurimo w'Imana bisaba kubanza kujya kuwiga ariko ntabwo Yesu yatubwiye ngo tuvuge ibyo twitekerereje gahunda icyo bita amategeko ni ijambo yadusigiye yaravuze ngo tubwirize ibindi ko Paul yaravuze ngo nihagira umuntu uza akababwira ukundi kundu kudahamarije n'ibyanditswe byera abakorinto ba 2:11 akababwira ibindi bidahuje n'ubutumwa mwumvise azabe ari ikivume imbere yanyu none uraza ubwira abantu bitemeye na bibiliya numara uvuge ngo uri kwigisha ubutumwa bwiza iki gitabo kitaraza ntibahanuraga iki gitabo kitaraza ni ryari Ni byari Oya abanditsi n'abahanuzi urabona ibyanditswe byera abisirayeli bari kuva mu Egiputa niho Imana yatoranije itorero turikumvikana irikuye mu mahanga yose byanditswe kuva 19:6 iravuga ngo ndabatoranije ni munyumvira mukubariza isezerano ryanje muzambera amaronko nanje mbakuye mu mahanga yose bari kuva mu Egiputa mu mwaka w'1400 niho ibitabo bya mbere byanditswe nka Yobu itangiriro gutse niho byanditswe ibyo bitabo ko ari byo tugomba gukurikiza se bikaba byarabaye ubundi butumwa bwiza batawe bagize n'ubuye ano kuvuga ngo iyi gahunda yo gusaba abavuga butumwa kubanza kwiga nta kubogama bamwe bari kubihuza no guca umurimo w'Imana oya umuntu wese ntabwo ari umuvuga butumwa gusa ndetse mu bihugu byateye imbere nta kintu wemere gukora utarize niba ushaka gucuruza manza werekana diplome y'ubucuruzi baguhura uburenganzira niba ushaka kubaka yerekana diplome y'ubwubatsi niba ushaka kuvura yerekana diplome y'ikiganga niba ushaka kubwiriza yerekana diplome ya teoloji buri kintu cyose kigire formation kuko yemewe bamwe bati Yesu yize he ko yayoboye isi Yesu yari afite amashuri muri we ubwo niwe wigishaga Yesu ari igishwa nande ko ari Imana ubwo nubuyebe kuvuga ngo Yesu yize he kuko yari Imana 100% ari n'umuntu 100% akagira none ibyakagombye kwigishwa muri we ubwo aba igikuba cyacitse ejo bundi bari gusaba abakozi abita abapasiteri ndetse n'aba bishop n'abandi kuba ngo babanje kugira dokima bamwe bati dore bimwe byahanuwe insengero ziraciwe ubu baragira ngo gusenga bitse ntabwo ari uguhanurwa ikintu bita theology ni facilite mu bindi kandi Yesu ntabwo yabwirije ubutumwa yari yigishaga bakamubaza ibibazo none se umuntu utarize bibiliya wamubaza ikibazo ntazi igiheburayo Imana yahumetse mu giheburayo Yesu avukira muri monde y'Abagiriki Yesu abwiriza mu Kigiriki ntabwo uzi igiheburayo ntabwo uzi Kigiriki ngo ugiye kuvuga ubutumwa bwiza uravuga iki uravuga iki byumvikane ko benshi copy de copy iyo bavuga ngo amakopi niba abadage barafashe igiheburayo bakagishyira mu Kidage abongereza bakagufata ikidage bagashira mu cyongereza abandi bagafata icyongereza bagashira mu gifaransa abandi bagafata igifaransa bagashira mu giswahili abandi bagafata igifaransa bagashira mu kinyarwanda urumva ni copy de copy ni nk'uko umunyeshuri yaje ku ishuri mwarimu agashiraho note ze z'ukuri umwari umunyeshuri azikopoye ni copy ifite amakosa make si kimwe n'umunyeshuri wasibye urakoporera kuri wa mwana noneho urafata rero wa mwana wasibye arakoporera ku munyeshuri wagiye kwiga noneho nuwasibye urakoporera ku wari wasibye izo note zirasa copy de copy nizo mpamvu usanga iyo udasoma igiheburayo usoma ikigiriki nta bibiri y'ubufite by'ukuri niri heshyano riri mu bavuga butumwa batize theology
ishano rikomeye n'ukuyobya abantu n'ukuyobya abantu bikomeye cyane n'ukuyobya kinini nta kinini kuko arabwiriza ariko akeneye kubaho kandi leta yo zose zifite ukuri ntuzi gusoma none ushaka kubwiriza nguhembwe urahemberwa kuye qualification kwanza wenda banza wiga agronomi cyangwa banze biga mekanike ugire diplome baraguhera amafaranga ariko urarose ntuzi gusoma none bya bindi warose nibyo uri kubwira abantu urongi ubasabye amafaranga none se barabuzwa niki kubwira ngo ja kubanza wiga ubone uko ushikira ayo mafaranga uyahishijwe na qualification abamaze kubayoboka se abamaze kubeyoka na abacunye mu bandi nibakomeze bacune ariko imana nishaka kubatabariza abakurayo kuko iyo bamaze kubayoboka bahinduka imana zabo ntabwo wongera kubabwira imana ko ari bo bazugira ngo nibo manda uvuga ngo utari kuri nje yarayobye turi gusoza hari umuvugabutumwa ni Bishop TB Joshua wo muri Nigeria amaze imyaka ibiri atabarutse ubu nibwo hari gushyirwa hanze ibyaha yagiye akora gufata ku ngufu utoteza ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo byiza kuko urabona iyo wagiye kwa muganga ukora icyo gutegetse urabona iyo umuntu akubwiye ngo uze ngusengera urakira afite uburenganzira bwo kubira ngo ndagusengera wambaye ubusa ahararambika ibiganza niwe urahitamo kuko muganga yavuze ngo ndatera kutako ntabwo bango ngiye nshaka mu kuboko nurambika ibiganza ku barwayi nawe ni uvuga ngo ndakirambikaye iyo avuze ati rero ndarambika ku kibera ikiganza canje ntabwo uje impaka kuko ushaka gukira ariko si mu by'ukuri umuntu akira ruko bamwambitse ikiganza ku kibero urumva nawe ababibya benshi badutse mu isi kandi umuntu ufite imbaraga z'Imana ntabwo nakira ruko agukozeho imbaraga z'Imana zimuriwe nizo zikizindwara ariko hari aho ugera akavuga ati no ntaho ndagusengera abantu bahari kuko indwara kugira ngo ikire neza ndashiraho ukuboko none se uramutegeka ngo nturakuramo kandi ari muganga ubwo rero kwitwararika no guhindura intekerezo oya ni ugusenga Imana ikaduha umuyoboro mwiza tugendeye ku byanditswe byera kugira ngo tubashe kugeza ukuri ku bantu baturi hano ku isi kuko ibyo biyobyabwenge birimo ubuyobe nibyo bizana amafaranga urumva iyo ubwirije barigishe teoloji ntabwo baragurira nizo mpamvu baguha make ariko aho ndubabwira ati murapfa rera akanyu kwageze utarazana amafaranga arabyara arapfusha urumva ari kurengera urubyaro rwe aragura nyine naho nje ninkubwira ntemera Yesu arumva nta buremere burimo ariko uravuga tugiye gupfusha arumva ari ikibazo aragura pasare kaduhinira imana yacu dusage emeza imitima yacu murakoze namwe imana ibaha umugisha kutugirira icyizere murakoze kandi igihe cyose mwamushaka ikiganiro runaka mufite topike mwampamagara